rero nayikuremo twayiganiriyeho komera ganza twinjire rwose mu makuru yacu. Ngiye nsigaranye ifite ikibazo ndabanza ngewe ufite ikihe kibazo? Ifite ikibazo ngenda rikarama rwose. Mfite ikibazo n'abakunzi ba APR. Kuki nsigaye posting amakuru ya APR? Abakunzi ba APR FC benshi rwose. Bakaza bakambwira ko ntemerewe kuvuga kuri APR. Why? Umanuza imitima y'ubururu n'umweru, umanuza imitima y'umukara n'umweru. Aho nsigaye postinga ko Omeda atsinze igitego ngo ntuka tuvugira iki. Arudugose kuri Omedi. Kuki wari uvuze ngo nabimubwiye kuri Warda. None se simvuze ko yabaye Warda wagereza. Ngo ni rank ibanziriza kuba koporo. Nese ujye kubabwira amarank yagereza. Je namwe yabaye Warda wagereza. Nese ujye kubabwira amarank yagereza kwe ntayenze. Sinigeze mba muri gereza, sinigeze ncunga gereza. Yabaye mucunga gereza. Ngiye mfite ifoto hano yambaye uniform. Amafoto yagiye hanze cyane. Mbona mutaramenya imbuga nkoranyambaga icyari. Icyo rwose ndatabaza. Ndatabaza iki? Ni gute postinga amakuru ya APR abantu bakambwira ko ntemerewe gupostinga amakuru ya APR. Ukeneye kumenya imbuga nkoranyambaga icyari. APR postingwa n'abantu bameze gute? Why? Imbuga nkoranyambaga ni iki? Imbuga nkoranyambaga ni imbuga nyine uburyo zikoze ntago nyine ibiriho ushobora kumenya authenticity yabyo, kumenya wese ni igitekerezo cy'umuntu cyangwa cyangwa hari uwiyise uwo muntu ari muri carte cyangwa hari uwamwishyuye cyangwa hari uwiyise cyangwa hari ugize gutya. Ntabwo rero ibintu bidasobanutse. Iyo mpuye n'abafana kuri stade habatunga mikro babandi bareba umupira ko nta uranyiyama. Iyo mpuye nabo muri restaurant ko dusangira ko nta uranyiyama kuko bambaza amakuru y'ikipe yabo. Nibyo rero bakabaye social media haza abantu 10 bakurikiranye ngo tuvire kuri ekipe isi ye ngo amatagira gitereka. Ibyo ni ibiki muba muri mukwe ngo amatagira gitereka kambaye message. Izo message zanyu nazibona na inbox muranyandikira. Ubatuma muzamubwire ngo Lorenzo wadutumyeho ntawe twabonye, nimubwira ko mwambonye muzamubwire ngo twamubonye atubwira ko atagutinya. Ubatuma muzamubwire ko ntamutinya, muzamubwire iyo message. Ubatuma simutinya nta nubwo ari umuntu watuma ndara ntasinziye, ni umuntu usanzwe cyane watakarijwe icyizere, udafite credibility mu mupira, utemerwa, ukora ibibi n'inkozi y'ibibi. Namwe rero atuma mugatumika muri inkozi z'ibibi. Abafana banyabo duhurira ku kibuga kuri stade turana umupira. Turana umupira kuri television muri gathering. Turana umupira kuri stade, tuba twicaranye muri stade mwambaye jezi. Tuba tuganira umupira, tuganira iterambere rya ruhago. Ubatuma ukorera mu mwijima mu gicucu cya satani muzamubwire ko mutamboye. Iyo ni message itomoye. Umwaka mushya n'ingamba nshya, ngiye muri umupira nta muntu numwe ntinyama. Nta numwe. Nta muntu ufite uburenganzira bwo kumbuza kuvuga kuri APR numwe ariko nta numwe. Nta ufite ubwo burenganzira. APR tuyinganyaho ijambo, ngiye nkagira akarusho ko ndi umunyamakuru. Amakuru ya APR ndayatara neza, nkayavuga neza, nkayisesengura neza. Utishimiye ko nyivuga, wumva hari ikindi ndicyo kitagomba kuvuga APR, uwo nta jambo afite mu mupira w'amaguru. Ntaryo rwose. Uwo ni umuntu wasigaranwe n'amateka mabi, ntabwo agezweho 2026 tugiye kwinjiramo. Mwicare mwumva amakuru y'ikipe yanyu nyabahe neza. Utishimye ajye kwimvira ahandi. Ubwo kandi nkaba ndabohotse. Ko nyaboneka abantu bajye muri Noheli. Oroshya. Umuntu azaba umuntu abajanti cyane bakamufata for granted. Ko ntazano ngo mbwiza abantu kuri uko bamfashe nkaho come on man. Siko abantu bibonye. Se ninde wakubabaje? Umuntu wababaje Lorenzo rwose wapi. Ntabwo mbabaye meze neza. Iyo ni message nararanye. Bakarenze kandi. Iyo ni message nararanye rwose. Genda ubwira ko Denis Omedi rutazamu APR atsindiye Uganda. Umuci intege. Ndabwira ko Denis Omedi atsindiye Uganda igitego. Abakinnyi bahagarariye APR muri CAN. Umwe atsinze igitego iminota mike hawe. Kazumbwira nonsense. Wabonye uriya muntu ugezweho ati nonsense. Nonsense. Ndimo nabwira amakuru meza y'abakinnyi banyu, ndimo ndabakumbuza
ndimo ndamotiva mujye ku kibuga mwarangiza mukanzana ibintu nk'ibyo bamanura imitima y'umweru n'umukara hano batazi ubwenge kuva ubundi bahawe ikaze umupira rya ntabwo Medi nakubwiraga nturabiharaye reka mbiharare ibyo twabibayemo turabihaga ntabwo bikiducira ishati ubwo rero wowe niba bikigucira ishati uracyafite akazi uyu mwaka 2026 nimba nkiri kuri radiyo ndababwiza ukuri muraza kunyumva nimba nkiri hano 2026 urumva utanze ntangamarara hakiri kare ndabapiga kwenye mshono hari na gahunda yo kuhavuza nimba nkiri hano hari na gahunda yo kuhavuza hari icyo atakubwiye muri iyi minsi nzi barankorera iki ni mu mpusha njye ndabakubita kwenye mshono uko mu mpiga ni mu mpusha uko mu mpiga ni mu mpusha njye munyitege noneho ndakukubita kwenye mshono aravuze wakara niwe wavuze ngo ko numva Lorenzo none anapiga kwenye mshono cyane piga kwenye mshono so nibyo rero APRFC nahise harya APRFC nizakirara match yabo na Nice Man bazajya Muhanga niyo mpamvu itarimo kwamaza match wakara yibeshye ko arusha Sam Karenzi igiswahili ngwiki ngo Sam Karenzi igiswahili ngo bwira Sam Karenzi yiga igiswahili ngo bishe ko namusize ndogo yangu mimi nasema Kiswahili sanifu genzi igiswahili Sam Karenzi arusha wakara igiswahili genzi igiswahili cyane wakara azi igikeya cyo kunegosiya abakinnyi azi cyakazi ntabwo yanyipima APR rero APR izakirwa na Muhanga ejo bundi kuwa gatanu n'umusizi Denis Omedi naringiye kuvuga ngo azageraho nawe akora interview nk'aya ndi yasugira sugira kiri muri APR igeze kuvuga ati giye mu ikipe y'igihugu niho nibona muri club ntabwo mbangenda muri club birangora yigeze kubikora wa jewe niyumva cyane rwose ati niyumva cyane mu mavu ryoherwa ndi mu mavu mashamaze kunyinisha neza muri national nkatanga umusaruro ati rwose birakuma mu mwitege mu minsi mike bari kwiga ubutoza yakaniye Kigali yakaniye ari umupira Nyarugenge abari kuri stade igihe cyose akora siporo meruka dukorana muri gym ari kuri discipline iteye ubwoba bari kuzamuka muri coaching nyine mu minsi iri imbere imyaka 2-3 araza ko ari gutoza rwose yaba kiriya gihagararo kiri kuri bande tushe kare azavamo umutoza mwiza cyane gikora mu gukina ariko twarahombye Kazungu ni nabashe ku isi Kazungu wokunda igihagararo bibigango wokunda igihagararo hari abandi bakinnyi bataza twagize bareshya nkasugira ngira ngo umutoza twagize muremure si Kasase buriya na ba Mabombe Eric Nshimimana ntabwo ari benshi na Karekezi no ku isi nibo ubona shaka no ku isi babatoza barebare bibigango ntabwo ari benshi si benshi ariko no muri Rwanda mu bakiniye Amavubi cyangwa babaye b'Abanyarwanda indeshyo ye ba Patrice Vieira barabarika ku ntoki ni Vieira nandeho ni bakeye ndi mutoza w'ibigango w'igisore n'indera kari bakera ntabo muga n'igihagararo gikonta cyane uri gukina APR iragaruka kuri Boxing Day muramanuka Muhanga se nabonye AS Muhanga irimo gutanga tiza n'ibiciro bishyize hanze mukurikira AS Muhanga ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo menye updates z'iyi match kunza APR umenye ko muzagura tike munyuze ku kanyenyeri 669 kubona bitagaragara neza akanyenyeri 669 akanyenyeri 7 urwego abazajya Muhanga kuri Boxing Day ubwo ni kuwa gatanu tike ni 2 kwinjira 5 regular VIP ni 10 urumva bizaba byoroshye Muhanga ni hafi nyuma ya Noheli ni muva muri hangover ya Noheli muzahita mumanuka Muhanga mujye kureba IPR shaka uryazamuka ku rutonde rwa championnat ubwo rero AS Muhanga ni ikipe yoroshye muzakarasa ibitego byinshi niyo mwabanza ekipe ya kabiri n'uruca abana bazitonde ubwo bazabagiye guhura na Gatera Musa ndumva niwo mukino uhari nyuma ya Noheli abandi baraza kuba bakina n'uyu munsi ariko twinjigaragaza Gatera Musa arakora akantu akahese I doubt ntago bishoboka akantu Abdul yigeze gukora Mbarushimana imuhanga Abdul Mbarushimana urakibuka Kazu kandi ari mpari
wari uhibereye nari kuba gute n'umuvugizi nari umuvugizi no kuhabura gute wabonye icyo uvuga se bya bintu adutera bibiri ku busa yavuze iki se ako buryo si cyo cyatumye ahita agurwa anatekerezwa icyo gihe Gatera yavuze iki ntabwo ari Gatera ni Mbashima yavuze iki yari ambasaderi mwiza wa Rayon yari umukunzi wa Rayon Sport urumva nyine guhura na APR yaba ari derby niyo shusho yagaragaye ubu rero namwe bamushinja kuba ngo yagaragaye ko yatsinze APR kuba ngo ambasaderi wanyu ni ambasaderi wa APR Gatera kubera ibyabereye Rutsiro kuri match ya Rutsiro se Gatera se Rucabana ubwo bavuga bati umuzamu bari bamunyuzemo kararya byinshi ka AS Muhanga Bingana. ariko Ntabwo birenga bibiri. match ikurikira AS Muhanga Ntabwo byarenga igomba bibiri. gutsinda ishobora gutsindwa bigoranye iratsindwa bibiri AS Muhanga iratsindwa Byarenga bibiri se. oya iratsindwa izatsinde match ikurikira ishobora gutsindwa bigoranye ubwo ni ukugira ngo match ikurikira AS Muhanga izakina nayo kunyagirwa. ari mu mazi abiri you never beat allegations never oya ndetse umupira w'Nyarugenge niko kuri ubu kwa nongera bakamwihaniza arongera niko kuri kwa Karenzi arabaje ngo uyu munsi hari iki nahisa nako uyu munsi hari match ebyiri ariko ngo hari tutarajya muri shampiyona neza hari debe hari ngo hari abantu bo muri APR batemera urumva batumvikana n'icyemezo cya Ferwafa Fabrice bashinja kuba ku ruhande rwa Rayon Sport buri gihe batumva uburyo bemeye ko abakinnyi bashya bazakina Super Coupe kubera iki se ni ikiye ko ari abakinnyi APR bashya ntabwo ku izagura makipe yose APR ntabwo izagura nta bakinnyi bashya izagura iyo ntabwo izagura kigaragara ni ikigaragaza ko itazagura ni hari uwayibujije kugura ahubwo nikigaragaza ko Nyine. izagura niba idashaka kugura Rayon Sport nigura abakinnyi yo kubakinisha baravuga ngo Super Coupe iba mu ntangiriro za shampiyona igakinwa n'abakinnyi bahari niba yarimuwe ku mpamvu zitaturutse kuri Ferwafa cyangwa zitaturutse kuri aya makipe igomba gukinwa n'abakinnyi bakinnye fazari genda ndagira ngo mbasobanurire logique kare ndagira ngo mbasobanurire logique iyi logique abantu bari kwitwara buhumyi Ferwafa yashyizeho intangiriro za registration y'abakinnyi bashya sibyo tariki 3 abakinnyi nta nubwo ari Super Coupe gusa n'abazaba bagifite imikino ya fazari itarakinwa bazabakinisha why akoranye ukavuga nanjye abakinnyi bazandikishwa tariki 3 ekipi izasiganwa n'amasaha ikandikisha vuba umukinnyi yamaze kwandikwa yabaye umukinnyi w'ikipe transfer yarangiye nta tegeko na rimwe rishobora kuza rikumira umukinnyi gukina no ikirarane APR itakinwe ntabwo abaho umukinnyi wa fazari n'uwa fazari tour ntabwo ibyo bishoboka ikirarane kitakinwe fazari cya fazari abakinnyi bashya bazagikina ibyo ntabwo bishoboka ejo bundi muri umukinnyi yanditswe ejo bundi muri vore yanditswe ejo bundi muri nta kintu vore cyamuza ejo bundi muri vore niho bisa n'ibyaturutse muri APR hari abakinnyi bayo batakinye kuko batakinye iriya rushanwa ryo muri arena kandi bahari kubera ko batakinye fazari nyamara baranditse shampiyona bashobora kuyikina ibyo biragoramye umukinnyi ufite license ntabwo bamubuza gukinisha ntabwo bishoboka ntabwo FIFA si ibyo bintu bibaho transfer yarangiye ikosa ryaba ryarabaye ikosa ryabaye njye numva ni uko nyine Super Coupe bayijyanye muri faze igihe kidakwiye ni mu bushobozi bwa Ferwafa ariko nibo oya Super Coupe yabuze kubera iki yabuze mu gihe gikwiye kubera iki murabyibuka ko mu ntangiriro za saison igihe yagomba gukinwa APR yari muri Sekafa habuze umwanya ihita ijya muri Champions League nareyo yari muri ntuzo muri Confederation rero yari muri Confederations aya makipe yakinaga amarushanwa mpuzamahanga Ferwafa yabuzeho harimo n'imikino y'ikipe y'igihugu n'amawindo y'ikipe y'igihugu menshi mu kwezi kwa 10 gutyo nta muntu wakoze ikosa n'umwe kuba Super Coupe ije mu kwezi kwa mbere nta muntu wakoze ikosa none se ntekereza ko abantu bavuga ibyo bintu ngo nukubagamira kuri Rayon ibyo ntabwo bashobora kubivugira nko kuri mikoro cyangwa babivuga abantu babareba kuko babizi ko ari ibintu by'ubuzembe n'ubuswa why nta mufana w'umupira muzima wakwifuza gukina n'ikipe itagira abakinnyi ifite abakinnyi 5 bavunitse squad yari ntoya nta bakinnyi ifite nese wakina derby ugakina n'ikipe idafite abakinnyi ukaba umukinnyi derby ubara umufana wa APR wabumba ubunwa akavuga ngo ndifuza gukina na Rayon itaguze idafite abakinnyi ubusuza bugiye kureba derby biki iriya bitatu kubusa mwabonye ubusira ni derby abantu wasubira kureba ubuse bwo ntiyakongereka birya nyine nibura ni ibirya ariko abantu bafite icyizere cy'uko itari bubirye sibyo reba iriya derby twabonye ukuntu yari ibishye ubu abafana basubiyeyo baramutse bazi ko barabona ibintu nka biriya n'abaperi ntibajyayo
bisaba ko reyo iba igaragaje ko yubatse niyo wayitsinda ariko ukayitsinda hari icyizere cy'uko iraza guhangana nawe. Rero mu buryo buri logique nta muntu w'umukunzi w'umupira ekipe yose waba ufana wakwifuza nese super coupe zose APR yatwaye. APR ifite super coupe eruka nifite super coupe eruka nese super coupe ni byadanje kuryo uvuga ngo mufunge w'indongo rero sport za register nga tumaze gukina. Nta mukunzi w'umupira muzima uretse abantu nahoze mpaga sopo nta munyamupira muzima avuga icyo kintu. Abakunzi ba APR banyaho baravuga ngo twakomera twaryoshya deribaro ko Rayon Sport nayikomeye tuganira nabiyo turi kumwe nabo niko bambwira. APR zaryoha izakomera uko nari ikomeye imeze neza. Kazu afana APR muganira ntago ariko bakubwira abantu b'abanyamupira ariko abantu bakora ibintu byo hanze by'ubukonikoni byo kuroga abandi bajya kuroga amakipe gutegura kwa wa muntu ujya kuroga ekipa agiye guhura nayo ngo bahure iri gusinzira. Ubu ni umuntu wenyine wifuza ko ahura na Rayon itemere gusinyisha abakinnyi iyo Sudianya yavunitse Basane ari hanze abandi ni bande Forunganye ntahari donc ahura na Rayon idafite abakinnyi yibeshye ko yakinye n'ikipe. Umukunzi wa APR wa nyawe yifuza gurana rikomeye akayitsinda ikomeye akayumvisha. Abo rero bari bahwizwa tungo ngo Ferwafa ngo nishako dutsinda super coupe sundi kumarira iki. Super coupe ni Champions League. Super coupe ni ibiki? Igikombe Nyine jya mu kibugu yitsinde ariko ibyo kuvuga ngo ucagura n'ikipe yagize intege nke udahanganye. Ntabwo ari intege. Niko kuntu usanga mu kibuga hasigaye hari abafana igihumbi gusa. Sibyo? Reka rero ariko uzuko nibi bintu yibikora Ferwafa yari guhomba. Rayon Sport yavunikisha abakinnyi. Tumwa turaberekana ibiciro Ferwafa atangiye kwishyuza. Rayon Sport yavunikisha abakinnyi. Na mahirwe ku makipe yombi kuba windi funguye hakiri kare. Na APRS nibifitemo igihanga yongeremo umukino. Niba hari ushagura imugure turebe deribe harimo nibura amakipe yuzuye. Utsinda ariko nibura tubona ko nta witwaza ngo nta bakinnyi mfite. Twihatiriza deribi y'abari valido.